Mbirizi kuri pasi yahawe na Arsene umupira arawufata muri surface karaga 6 metre akora ibintu bashira igitego abantu batatekerezaga bararayifata arayinobagiza acenga umuntu arangije aramaza kuraho umuntu umwe akuraho umuntu arahanagura niyo kintu cy'ambere nakunze uburyo yakuyeho umuntu umwe w'umuntu badushyiraho amashusho y'iyi matche nzabirinda ariko murera muri rusange abakinyi ari abanjemo niba hanze tuzabigarukaho cyane tuyinjiramo tutanga n'amanota kuri murera ariko ni Rayon Sport kuri Rutsiro yatinze gutangira imyitozo Rutsiro ifite ubuyobozi bushya batoyeje ubundi twari tumva ko kuko abakandida bakumanuka bavuze ko ari babiri Rutsiro na Rwamagana Rutsiro nayikuyemo Rutsiro ko nabonye Rutsiro abantu biteze kunyagirwa ni Etincelles kubera ikire Rayon Sport ubu ni Etincelles na Rwamagana biganiro tubwire nisubiye najuriye ni Rwamagana na Etincelles oya Rwamagana na Rutsiro ni izo bahamahirwa iye bazakayita Imana kubwira Rutsiro arayibonye Rutsiro ni babakinnyi bongeye babandi iragendesha kazu iragendesha Rutsiro ko yahagije Rayon Sport kosa ryandize Samuel watanze kado itabaho n'umuzamu we Samuel afashe baro no muri libero mudefense arabona ko abantu bose bazamutse bagiye kushaka icyakabiri agiye gucenga abantu bangaye bamupapura baro bahise bakina rimwe directe mitima yisanga sigaranye wonyine ufatanya cyaha n'umunyezamu eh harimo ufatanya cyaha we n'umuzamu ntabwo uri amwana ari gusohoka abona ko mitima umwataka tamusize n'umukinnyi wa Rutsiro uri amwataka watsinze igitego yaramurebye abona umwana izamu yari size yasohotse atererana kure rwose aramuro ntiwano giye nkubwira ko nyine Samuel yarazamutse pe yarazamutse ariko bidya nibyemezo nama initiative bari bafite ikomeye itima rudiga yafata icyemezo akazamuka n'amakosa yani ikosa itima uziko uyu mutoza amufata gusubiza mu kibuga byabirangiye ahita gusiba none se urageye ibikosa mitima uribuka ko yabikoze kuri Vipers baramubuza kuri Vipers nawe yarabikoze kazu bimwe na wafata baragira kuri ataka arimo yirukangana wowe uciye ku mediateur urimo urajyana baro na rwatu byakunda kubikora na Ange ariko ntabwo abatoza babyeme none se burayi warabibona wari wabibona itima yiburayi Ramos ni umuswa ku buryo atabikora ku buryo atagenda itima ngo agere yasuzira Ramos kozi kosa yose uzira Ramos yakora amakosa nkariya yakoze ikosa kazungu ikipe Arsenal itibakosora ititerekamo igitego Rayon Sport irabigigira ataka biranga bakubita amapoto ba Onana ariko hari ikintu nabiye muzangarukira Onana azasigara ari kurata ibitego nibyabazwa yararata arimo kurata ngo najurire ahita imana oya rikaza umupira ni wamushyira hanze umupira kugira no kugira arawuzi kazungu irayinganya iriya wamushyira hanze kwa gatanu ariko ntiyakinye neza ntago yanyemeje kukina neza ni kimwe dore umuntu wabakuye muri match mbere ahita imana kuri reyo ni uyu mwana bita Arsene uribuka ko ari bara yabonye muri angere ferme nkesha tu zose akazi shota kanga kuzitanga kimwe na ndekwe Arsene na ndekwe ari kintu hari ingingo musaba bafite amakosa ndekwe n'umuntu bita Arsene ntago bara yose kubonye uyishyira mu kazi itera mu izamu kurusha uko watekereza kuyitanga Nubwo ngo ndekwe afite aratera pe. Ndavuga umukino ngenderwaho Onana. Afite ikiziri kwa gena na Rayon Sport uko ayishaka. Onana match yo barangira kwa gatanu. Mari kuvuga ngo akinye neza. Kane ni gutsinda. Nta pasa hari umupira murenganya agomba gupasa. Kazo ariko Onana ni umukinyi nubanza. Ku murongo arawufite akwiye gupasa umuntu agatsinda igitego cya kabiri. Uramurengana. Bivuga ngo hazajya hahora icyo kintu yarasi igitego cyabazwe. Ariko aranatsinda. Wewe munene umwana warake. Aranatsinda Onana. Siyo mukinyi ufite ibitego byinshi. Aranatsinda kazo ni ufite ibitego byinshi. Sezishize. Si bitanu yabitsinda. Onana ni umukinyi kazo. Ikibazo ngifite kuri ndekwe na Arsene. Bitanu bimarira iki Rayon Sport? Ndekwe na Arsene. Ati bimarira iki? Nawe itagira cyo. Ikipe yose yari Onana. Ntabwo ikipe igomba kujya ku mutwe wa Onana. Ariko Onana byivuze si umwataka do point akina ku ruhande ariko yatsinze ibitego bitanu. No kuvuga ngo ngiye kwa gatatu tuzatanga amanota ejo kazu tuzahinjiramo dutanga amanota ejo itima kuko ndekwe yagezana akajya atanga pase z'amacumu nibazaga aya mapase ya ndekwe ni pase y'umwataka kuko yahitraura amapase mabi ntabwo ndekwe ntabwo byagenze neza ni pase mbi nkenye zose zirenga mbi blaze agiyemo kubera ko adakora imyitozo nawe fitness iri hasi baro yose kakana bitaga kuri kwazi mukuragaho zose baro zose yarazitagazaga ndekwe didi yaranyemeje Didi yakinye neza cyane. Si ukuvuga ko yatsinze. Didi ameze neza. Ariko yaramaze gutera monte zitabarika. Imipira ihindura kandi ari ukuntu dusantere twe tugenda neza. Ngiki gitego cya Mbirizi rebo ukuntu aryamishije abantu. Mbirizi ni muzima kabisa. Foto ze yakoze uyu muntu bite. Iyo video kazureba kuri YouTube channel na sekunde. Iyo video nako. Murera we. Umuntu umutima wari uvuyemo. Hayi umuntu nabanje kujya muri rwatubyaye. Baradasa rwatubyaye. Naye arasa rwatubyaye. Murera yarahushaga umuntu Hano Rayon Sport ari tarabona igitego cya kabiri kazu. Bigeze nko ku munota wa 90 yafashwe nande na Matici ni wa Mukameye.
reba kazu reba reba ndebera cyokora umupira uzatuma abantu birukanka hitima wayiwe umupira uzatuma abantu birukanka do reba reba so shiraho highlights za Rayon Sport ikina na Rutsiro Murera bashaka yagukandagira ngo yagukubita ingome no zera abantu batari bamwitaje kazo uya gukandagira uburyo kunda Rayon Sport eh bare bayitima Rayon Sport itsinda bibiri kuri kimwe kazungu umuntu witwa Eric Mbezi yatsinda igitego cy'umukinnyi exploit ngo yitwa Nzabironda akinye filme bita Kigali si Kigoma eh arazwi ni numustari reba yego yitima ngo yitwa Nzabironda eh mupira ni ikintu kibi cyane kazo Nomborenga kabiri ni Clement na Prince Christian atanze pass ibipi tanze pass iriya iri pass urabona rura ruha rw'amazi abatanze abaswere bagita pima maji yatanze pass ya mugunga ijya ku mutwe urubaho rw'amazi ari ikindi gitego ruboneka ari yahushije iriya niyo iriya niyo kwefora awugara muri surface iriya niyo kwefora asa nkaho areba inyuma arazenguruka ubundi iriya niyo kwefora ya Christian iriya niyo kwefora yo tota twara maji dute kuki wahisemo gukore kwari nyakuriye Cristiano akora byose ngo tuzi ko arabakinye ku mpande. Aravuga ati bakina gatatu. Aratubwira ati Cristiano impamvu twamucije hariya nuko ari umukinnyi utera centre nyinshi zigeraho zigera ku bakinnyi. Azi gutera centre nziza cyane. Mugira rero mutebe ingo yamushakaga inyuma. Kuri centre ngo zige zive inyuma. Yego kabisa. Oya ni muzima Cristiano. Zimwe zirenga ikibuga. Zirenga ikibuga. Oya zige imbere burya ngo. Nanone bigaterwa na adversaire wakinye nawe. Shobora kwemera ko yakinishe Cristiano kugira ngo aze no kubafasha. Gufasha Christian kuri kare kantu kana manda kihuta cyane yashakaga ko kubanza ku block ruwa ruhande kubanza ku block ruhande kwa musanze kurakora ariko ikintu nemera sinemera ko Christian yabanza kuri ruwa ruhande ufite barafinda ushobora gupenetra agatsinda agatanga iyo assist agashaka penalty si barafinda nibo none si mibare mutozo oya barafinda nibibaho icyo nemera ahubwo niba ari cyabwiye Bahitimana kushaka kumanza gubloka uru ruhande rwa musanze akarwica rwe buryo kuberako rukora cyane nicyo nakemera ariko ushaka gutsinda ibitego byinshi ni barafinda ntago ujya gufata mu defenseur ngo mukirariya kuko twibuka ngo na Cristiano Santre kujya tazi katira kuri gatatu iriya Santre niba mubugiboka yayikatiye kure niya yikatiye hafi ntabwo yageze kuri box yayikatiye kuri bivuze ngo icyo bishatse kuvuga niki niba ubona afite capacity yo kuba yatanga centre kana defend mushyire gatatu eh bivuze ngo yarikata n'umuntu ari kuri gatatu hitima kuko wibuke ngo barafinda point 4 ya barafinda rusha abawinga bose bano mu Rwanda muri 45 bageze muri surface inshuro zitari hasi y'icumi cyakoze agera kenshi inshuro zitari hasi y'icumi bari muri surface kazu abari muri surface inshuro kandi mube batatu mube bane abageramo barafite ubwo nubwo umutoza arafite ikizamini hitamo umwe ukwiriye kubanza gusa kubwa amahirwe yababayemo gutsinda ariko ubundi amahitamo ntabwo yari yabaye neza APR urumva ifite barafinda ifite rage abo nabashye ndi kuvuga bo ku mpande kuko buri mukinyu kina aho twita karindwi na 11 bahinduranye cyane cyane ragakoresha amaguru yombi neza ifite rage ifite barafinda ifite ramazani ifite ramazani ifite baka ifite mbonye mwami taiba ahubwo baka niyicarire niyekire ifite mbonye mwami taiba amazina ubaze se ubwumva baka wamwibuka ifite aniset ushobora gukina ku ruhande ahantu hari ragakoresha ifite bubakare ushobora gukina ku ruhande bubaka nuhebye umwe bavuye muri police Dikuba bakinyi baba abakinyi baba baba forwards bacha ku mpande b'imbere. Babiri nibiyakiri, nibiyicarije. Kuko ahantu hari Ramazani. Hakaba rage. Hakaba barafinda. Ubwo urumva wowe kugira ngo ubone umwanya. Muri aba batatu hari babiri ugomba kubanzamo. Ubundi amahirwe akaba afite rage. Ahubwo nibutse nyuma. Wavuze ko ngo rage ngo yatakambiye ngo asaba match kurikira. Yarabatije. Na 20 yayibuzemo. Ntabwo ntabwo rage afite ibindi bintu ahugiyemo. Bihese. Hitima yavuze ko rage yatakambye nyuma yo gukina nabi Super Cup. Afite ibindi bintu ahugiye. Aravuga ati mpa amahirwe ya nyuma. Amahirwe ya match kuri iki. Icyo ibyo byo birashoboka ariko kuba atarabonetse kuri iriya match. Ntaho bihuriye n'ibya match ya mbere. Twari tuzi ko ari umusaruro mu gihe atari. Oya byiringiro rage ntabwo ari umusaruro. Ntabwo ari poor performance. Giwe ibyo turimo kubyegeranya. Byiringiro rage rwose. Aho sinshaka kuwatinda twikomereze twikomereze so APR rero itsinda itsinda yishyura ariko mugunga mugunga Edson Cavani biganire atsinze igitego ariko yaranakoraga pe numukozi numukozi yakoraga ku buryo igice cya kabiri umutoza kugira hasa nkuhinduye system ashyiramo Yannick Jaber avamo Jaber mubwira kore ubwira Jaber akore cyane mani shimwe Jaber Jabos yanavuyemo yivovota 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 iki yivovota ati ko bari amunane tubibona aho seriye munaniye gutetima njye simbyumva ikazu
none se kimunanire nyine ngaho mbiye Apele yaradominaga ngaho mbiye Apele yaradominaga musanze n'yakinaga ngira none se Jabere n'umediateur kazu atsinde yaragerageje n'yesekona none se none se natatsinda nta yewe Jabere yumbira ngo byanze ikipe bayirushije musanze iri mwiza mu ryose numero 10 aragerageza atanga imipira myinshi mbere ahubwo bisa nkaho yabuze umusimbura ngira ngo nta musimbura na Apele twavuganaga wowe amazi gihanze mu butumwa ata nibura nyese kumubwira arushe gukora cyane oya mu butumwa nakumva yise akore cyane isko ndagukunda amazi gihanze mu butumwa umupira urahuza ariko muri iminsi rwego rwawe ntabwo Harumfana Apele yaramaze hanze ni kapiteni w'ikipe uri naramutse ko nakubuze match za Apele nari hanze icyo yemera nawe arashaka fisto mu kibuga ibi bintu bisa ni bidahinduka ntabyemera ni yemeranya nawe n'umusaruro wa Jabere akora rotation uzane ke Gundogan nta kibazo fisto ntacyo bitwaye wamwise Gundogan ubu ni Gundogan ike Gundogan abayigeza yo kenshi ike Gundogan abayigeza muri box sana fisto ari n'igitego yaratsinze urabyibuka akijyamo aragitego yahushije aragatego yahushije kari kagiyemo ni muzima cyane n'umusaruro wa Jabere amazi gihe Jabere cyane gusa kuri skipe yepera kuri Pierre kiza ifite effective nini umukinyi bishobora kunanira akajya mu nda abantu nibanatwumva tunabivuga ngo Apele yabonye itego ku bwa burembe Apele irakomeye ni Musanze yari ya dadi yari byamye mari yagaze yose abakinyi cyo ikipe ntoya zidifanda Musanze yari dadi ku munota iyo byarutsiro turi buze kugaruka kuri ishaka draw ntari bi arabatenga bivuze ngo kuri PR abafana bayo ni mucika intege ikipe irakomeye nta kibazo ifite ni kwa kundi nyine hazamo ku mari chance bikanga ari nk'igitego Jabere yahushije kuri kufura bari bakubise ko ikipe ya Musanze bazubaye kazu urabyuka itima bafashe barabasifuye ikosa urabyibuka basifuye ikosa abakinyi ba Musanze baza gushwana bose ruboneka itayitera vuba gushwana ruboneka itayiha Jabere Jabere asigara wenyine imbere y'izamu nizamu gardien yaryamye outera hanze ndabyo urahuriza kazu bivuze ngo uburyo bwarabonetse bwe PR yarabonye ahubwo kubujyaza umusaruro ni ikibazo ikindi icyo kintu cyo kuba efficace imbere y'izamu nicyo kintu bagomba kumenya abasore ba ekipe ya PR aya mahirwe babonye ntago kuba arabo bazayabona mani shimwe Jabere yamuka byuka bwakeye uracyasinziriye uwo muntu agwaye baro nkiriya cha bacama nizo bakina urabyibuka acama akina na Hassan Dirunga na chama bayikina bakina na nkana FC par seconde chama rajina tsinda cya gitego cya gatsinsino ni nabwo umunyamakuru avuze ngo macho yako yanaona kama mimi chama uzi kintu bari bakoze ni par seconde unazubaki dogo pa ni buriya abantu bakina bivuze ngo twatsinzwe ibitego bibiri aba basore bakeneye kumenya ngo ibintu muri gukora mu Rwanda mumenye ko ari imyitozo mugomba guhura na monastiri cyane icyo mukimenye niba mubonye kaze gutsinda ibitego 20 bitsinde 10 bitsinde ahubwo undi muntu ntemeye ko ari hasi ntago mbyemera umuntu bita umborenga ari hejuru kazu umborenga ntari hasi itima umborenga aragendaga niba arayibonye sinemera ko makari hejuru ya umborenga barasubira seru mogo oya umborenga ari hejuru kazu bitabaho umborenga yesu byo hayuze itima nanti yarari kuri mata yesu byo umborenga baramurenganyije pe kazu dore icyo tuvuga kazu umborenga aragenda atana warabizi ko urwego rwa umborenga mu myaka nk'ine yo hambere ubu ngo yesu ari ubyo yasubiye inyuma ariko si kuba ko umborenga yaguye nyine ngo kazu umborenga subiye inyuma urabizi neza ko umborenga na Jabere cyane cyane abo babiri b'abakongwe bakinaga bari hasi niba rero yatangiye avuga ati shampiyona ashaka guca impaka cyaba cyiza rero kongera kwisuzuma umwanya w'umuntu basa abantu banyibeshyaho ndashaka gusubiranya umwanya wanjye ko Jabere aracyari wa wundi Jabere n'umukinyi w'umuhanga aracyari wa wundi n'umuhanga avuga ati genda ashaka guca impaka niba rero umborenga atangiye shampiyona avuga ati ndashaka gusubira kuri wa umborenga umborenga ndashaka gusubira kuri mana yanjye numva ndababaye sinzi ukuntu umupira tureba kazu umborenga match zirahari umborenga ari hejuru cyane match zirahari nyinshi umborenga rero imina abantu babiri batatu arakiruka kwa kundi kazu ahubwo icyo nibaza muzungu hari umurenga ntabwo ari mwiza oya ubutaha match zirahari z'amavubi umurenga ari hejuru nta kibazo na kimwe nyinshi we ni yitwa neza uziko umurenga akora kurusha Corode itima ah ni yitwa neza kwataka uziko arusha kurusha Corode akora kurusha Corode ariko Corode baramuhamagaye omba bebe kazu ah aho basura muwinga nabonye umurenga tabari umufata yaza kuba arenga zotanga bari kumubwira match ni nyinshi tuzamureba aba bakinyi ba EPR icyo basabwa no gukanguka nta kindi bamenye ngo ni champion guhatana ukava muri champion ujya hehe bareke ibintu byo kuzubara no guhugira mu tuntu tutari ngombwa bongera imbaraga mu mikinire yabo mani shimwe Jabere uri umukinnyi ukomeye ariko noneho niba abantu batangiye kuvuga ngo performance yawe ntabwo ihagije ongera kora dabo imyitozo y'abatozira irahagije uri kapiteni w'ikipe kuye muri kipe nka Apele ari ibintu initiative ukoresha yawe wikoresha imyitozo yawe Jabere ubona ko yizeye umwanya uhoraho eh kandi turabizi ambandi
Kikwembe sinabura umwanya ngomba gukina utaza kumera nka babakinyi bavuga ngo baza umupira ariko ntana kuri kandi Fiston namara kuvuza ni kimwe ariko none urasabwa gukora ungera imbaraga bro Fiso aza umutoza ashaka kuzahindura kamubanzamo agahita gitsinda cyangwa gatanga assist match kuri kibazo arisenye ikindi rero nkizamusanze were agiye gusubiria amakipe matoya iyo udefanze ikipe nkuru cyane cyane zikipe z'ibikombe buriya no ku isegonda ryanyu mujye umenye ko ushobora kukirya akagoze karacika akagoze karacika ni nk'uko u Rwanda rwa defense Senegal ku munota wa nyuma bikarangira igitego kibonetse amakipe makuru y'ibikombe rero nk'izi za PL za Rayo niko zatsinze muri weekend ariko n'ubuzima zibamo kenshi iyo irakwataka kugeza ku munota wa nyuma cyane ko iba yumva kwikurusha so APR ribona amanota 3 ibitego 2 kuri kimwe hanyuma tujye kwa gatandatu arakantu nenga reka nkavuge reka nkavuge amasegonda abafana ba APR ku ikipe irimo gutsinda nanye ntabwo nabonye mwayiteye ubwo ikipe none sa bakinyi barajya kuri pressure gute mudahari ubwo butumwa simwe mu basunika se ndaza kubusanisha na gahiki abayobozi barakora ibyabo abakinyi barimo kugerageza gutanga ibyabo none se ya mafani club yose twari tuze APR za Intare za Zone 1 zaki hazo nimo nabona kuri stade z'ikipe y'abafana mu Rwanda ni ikipe irimo gutsinda nimuze ku kibuga kweri mwaje mugashyira igitutu kuri ba Jabere mugabakira igitutu kigagaragara kazi kibazo buryo none se abafana ba Pele bazaza bakinyina mu Monastir Itima kandi ho ba championnat atangiye ikipe yanyu iri gutsinda ihagaze neza arimo twatwicaranye muri VIP arambiye ati nanyo tafite champion nanyo icyo nibaza munsi wa mbere arimo twatwicaranye muri VIP wa mbere kazu none aranyereka tereba hahantu hica hahantu intare ziba zifanira ati intare byagenze bihanye narababuze Narababuze rwose nanyirabuze nababonye mugunga yishyuye nabantu ba Ivan bari ikibazo muri mobilisation ariko aze kwitekerezo kazo mobilisation irahagije kuko buriya nureba kimwe mu bintu bifasha Rayon Sports kazo kuba muhowe n'Imana Claude kwa gatandatu ateri nambwa kaza undi munsi Jean Paul kazo undi munsi runaka kaza birafasha gukangura na wa muntu warusinziriye basonga bera nacyo bakora none se Pierre hano turabatumira buriya ariko ntibaza n'abafana bayobozi ba APR babyumve tugerageza kubatumira abo bafana bande bande ariko ntibajya baza nibaze babwire abafana babo bagaruke kubibuga ntabwo dukeneye kubona Rayon Sports yonyine ifibura ku kibuga kazo Kiyovu Sports ndayishimira mu Bugesera narabemeye bari benshi credit ku bayobozi ariko n'abaregionali baba bavuze ko ase burengo gusa ubwo butumwa byo kuri gahigi hubwo ko abafana ba Bugesera barimo kurekarama barako ati ntabwo byumvikana uburyo abafana ba Kiyovu baza bakaba benshi kuri twebwe reka tujye kwa gatandatu bishyuza amafaranga 2200 makeya abanyabugesera ntibabishobora twagiye kwa gatandatu ntabwo babimenyereye aho kugira ngo rero wishyuze 1000 ubona abafana 1000 wenda wishyuze 500 wabona 1010 ukeneye no gusoma aramazanya kati Bugesera yumva ngo kukiyovira komeye ariko ntibakurikirana Kiyovu ubundi region nayo barayireba abafana bayo ese APR nk'icyo waruvuze barayireba abafana bayo mukanguke ikipe ikomeye ihuruza abafana ni Rayon Sports yonyine nijya mu Bugesera kwishyuza 2000 aho nako sufite ariko kubeshwa n'aya makipe ngo naya Big 4 ngo bishyuje 2000 ayo makipe bwa Kigali arebwa se abafana barekaramye kandi nanye ndabyumva ntabwo Bugesera ni ikipe ya kare ijana ku ijana gatanga buri kimwe cyose urajye guhenda abafana bayo kubera iki kandi iyo nayo ni imwe mu mpamvu ituma n'ikipe itsinda kuko ifite abafana benshi ego ukeneye gutsinda ubwo twageze no kwa gatandatu match ya Bugesera Bugesera itsindwa 3 kuri kimwe na Kiyovu Bugesera byagenze bite Bugesera azize umutuku cyangwa ikipe nayo ubwabo yari ipanze nabi match ya APR ya kabiri zayikina APR zakina match ya kabiri na Bugesera kuko AS Kigali ntizakina match ya kabiri izabagiye muri Djibouti APR zakina match ya kabiri oya APR za muri Kigali kishatse yakina champion ishatse yakina mujye mutandukana niza soka niza biri mu rugo APR zahera mu rugo Match ya Bugesera. Zahera mu rugo itariki 9 cyangwa 10. None se ubwo urumva ni wakina itariki 6 cyangwa 9. Uzakira ikipe yo hanze itariki 9 10. Nibyo. Abakino abari bivuze ngo APR bashatse itimana. Ntabwo bashatse ibirari bashirwa fa kugira ngo uyirinde birarane. Bo bayikina. Uzareka gukina muri weekend izakina mu yindi weekend. Bayikina. Bayikina. Muri weekend ni itariki 10. Kwa gatandatu. Weekend ibanza ni 6. Ikipe ifite icyumweru cyose kwanza nayo Kigali yagakinye shampiyona ahubwo ngo bazabagiye ku itariki eshatu niba atari ebyiri navuganye no muri AS Kigali mu gitondo tuzamenya ko bazabagiye itariki 10 hanze ni gute tutakina shampiyona itariki 6 match yabo ari ku itariki 6 ni retour sozo ko retour y'amavubi se
machine esheshatu nabyitiranije ma return ne return esheshatu igalo na kazungu azari kwa kabiri kwa kabiri witegura Champions League muri weekend birashoboka ahese gara gomba gukina kwa kane igalo na kazungu ugucha ku ruhande kandi iminota irimo iragenda na match ari ikeneye ucambuzi kare gaci gaciye mu kunyamuka mwebwe mumbwire bugesera mu magambo make bugesera yari nageze mu kibuga match yatangiye bugesera amaze gutsimbura igitego kimwe n'umutuku watanzwe ariko ruje narayibonye ngewe ruje narayibonye ahubwo nasanze igitego cyagiyemo cyakiyo Daniel Alves byagenze ruje narayibonye match warayibonye live narindiyo sinarindiyo ngewe kazo ngiye navuye mu bugesera mbona kuzi nyamirambo bura sinshobora gucikwa match nibiba nuko bugesera intenguha niyo kipe ijyana mu ntara nta yindi kipe ijyana mu ntara nagiye bituburanye ko nanjye bugesera yonyine nashyize ku munzani ariko iranungura buri ni match nkeneye kureba niyo ngiye naje yo nari mfite inshingano Nyamirambo kazungu nari namubwiye kwa gatandatu yabonaga yuko bihindutse cyagiye mfite misuti ariko ni match nanjye itagakwe kuncikana n'abantu bibugese barabizi ariko kazungu yarampamagara arambwiye ati bamaze kugupiga bibiri ndavuga nti Kiyovu itarakinye imikino gicuti Kiyovu nabonaga nayo nyibazaho buriya nta nubwo igipfa gutsindira bugesera ari bugesera ni Kigali buriya bugesera iri mu makipe akunda kugora Kiyovu ayigora cyane ngo iri mu makipe ayitesheje igikombe ya duro y'Inyamirambo ngo Juvenal yarababaye cyane cyane ariko Kiyovu yari imeze nari iri mu rugo ari ibintu bibiri kuko urabona uwo mutuku sinabo bonye bambwiye ko Samuel ngo yatanze imihondo yungikanye ngo uwo vuba vuba nta Romaric atanga kandi yibuka ijambo antageze kuvuga ngo abasifuzi barashaka kujya batsindisha Bugesera sino bwo jana kujana ngo Bugesera niyo mpamvu yatsinzwe ariko hantu byibuke ko Bugesera kuko itakiri ikipe yo gukinirwa mu rusimbi sigeje amano bakoresha nibyo ibyo uvuga nibyo yari ikipe itanga amanota nibyo abayi bettinga bakamuna amafaranga kubera ko ibyo bitagihari yuko urwo no ruhande ngo Samuel umusivuze mpuzamahanga niba nawe yajya muri uwo mujyo simbi nanjye ikintu nanenze itimana kazunga akomeza ibaza ikosa rya kabiri n'umwana yakoze yari koreye mu rubuga rw'amahina rwa Bugesera ntabwo yari koreye ahantu Kiyovu Sport nako yabikoreye ku kibuga cya Kiyovu umuntu wabibonye yavuze ko byari ibyo ikarita ya kabiri kazu icyo n'umutoza yavuze tsiyene hari uburyo ubalansa ukavuga ngo iyi jone nese watangara jone ku munota wa 10 ya kabiri umuntu akoze ikosa risanzwe attention kazu twemera ko umutsi twemera ko itegeko wa rya aplika ariko se uyu witsinze igitego ninde se uyu ni wa mwana wo kuri gatatu baguze ni kagao oya oyo mwe kuri gatatu baguze bavanye muri arufa igitego cy'icyambere iki ni igitego cy'akabiri ni igitego cy'akabiri cya Kiyovu mana nyagasa ni urumva kaza bire banga biki bihita reba ikipe nka Bugesera kuri yaruje ku munota wa 10 babirangiye ibivuye muri match oya bwo numvise impamvu ikipe yatsinze ibivuye muri match kazu yabirangiye mese ni arwe oya abantu batwumve neza ntabwo niba uzakora ikosa ryacu kugura umukinyi bazakureka kubera ko ariko sarya yafashe Ramirez ahubwo baro yavuye ku izamu rya Kiyovu barimo kurwana kwijya bari kwataka Kiyovu kuri iri zamu rya hano bari kuyataka Bugesera Mustafa yari yeriminye serumogo aho kugira ngo ahindure baro aracenga igarura gutya igaruye barayikubitana Ramirez asa nkwirukanse aramufata sinzi ukuri aka contact bagiranye ahita za murindi jone iti baruje nko ku munota wa 10 fini match ayisirangira Bugesera bazigara batuzuye hita itangira gukubitwa rumwe rumwe nyine kandanda gusa icyo nemera kuraho ko nabatoza ba Bugesera kwa rinya bakinyi icyo nabonye ndabivuga mu buryo butatu hari icyo cy'amakarita isifre hari cy'abafana kuri YouTube channel barebe match ya Kiyovu na Bugesera abafana wishyuza amafaranga menshi bakumira bagene kuba ari benshi batanga support yabo cyo kuri cyo narakinenze hakabaho itima amafaranga 2000 ni menshi nibyo bashinje bakira cyo kuri bashinje gahigi n'umubitsi barabatiho baragenda bakira bagategura ibyabo bakaza gusaba bishyiraho ngaho batari ko ntabwo Bugesera ikwiye kurenza amafaranga 500 2000 ni icyo nemeye kibisha amafaranga ni imwe rireyo niyo none se uravuga uti champion atangiye abafana ba Pelé badahari none se uzabona inyamata urumva hiti cyangwa niba wabishoboye bakavuga bati umuntu ufite irangamuntu ya Bugesera ushatse abikora buryo ni 500 uvuye Kigali cyangwa ahandi ni 2000 ushatse buryo abikora kimwe nuko ntiwakwambukane irangamuntu ntiwava hano i Kigali ngo ujye ugigoma ku ndangamuntu ibibaho bikora ku ndangamuntu za hariya iburengera zuba Bugesera ishatse icyo nacyo gikora uwa Bugesera thanks uvuye ahandi 2000 kuvuga ngo niwe beshya ukaguriya 500 kandi ndangamuntu yawe atari yo mu Bugesera ni hahandi rabigufiriye ubusa iminota 5 Bugesera ngo arifite jone 3 iminota 10 ruje Bugesera byo yari yavuye muri match kazu cyo bintu ko numva Bugesera yavuye muri match nabonye n'umutoza bigarutse cyane muri oya mutoza nitwa sibyo ngibyo nombwira ibyo umutoza kuko jewe
ikipe ni ahagarusha ikina urabibona ukavuga ati ikipe irakomeye kazu uzano nemera sesiye oya iminota iragiye ikikwereka ko bugesera soza kuri bugesera tuvuge kuri murera urumva bugesera yashyizemo nyandwi byiburagerageza tsinda igitego hari kubwira ngo watsinzwe ari kurakina iki urakina iki cyo cyovu nabonye nabonye cyovu ikomeye birashoboka niba ari kora kora kwa bugesera hari ibintu bibiri hari kuba bugesera yoroshye bigatuma cyovu ikomeye hari no kuba cyovu ikomeye nyine nyirizina kwa bed yakinaga hagati wenyine abed yakoraga ibyo ashaka habuze umuntu umufata harahozi yana w'umwana uraho hari sarehe sare kururuka hari Vincent Adams none igitangaje nkihagera nabonye katone y'Imana atarimo kandi kato ari muri 18 amenyeranye na katone y'Imana bakiye faze le turi yose neza umutoza nikoze yicaje kato neme y'Imana faro kurinda namushaka namubura 99 ari kuri bande tushe nanye nibyo nibajije ahubwo arasimuza abana ngo yavanye ku mdivi nemera ko amahitamo y'umutoza kubera ko abana n'abakinyi ba buri munsi itima guhitamo nuko ariko ikibazo koca nuza guhitamo umusaruro ukaba mukeye aho niho turi bugira ikibazo guhitamo nuko wawe pe bahitemo kiremo abana bose ariko tsinda niba utarimo gutsinda abantu baratangira kwibaza umva biganiro kuko ikibazo gikomeye cyaka zunge nabonye ntakubeshye nuko mbivuga nyine bakagira ngo nurwango ariko ntabwo oya ni ntangiriro kazumba ivugisha ukuri n'amaranga mutima Kiyovu Sport ntabwo iragira automatisme ntirakomera nabantu babiri ni bugesera yoroke ni picu na bedi ni kimenyimenye inshuro bugesera yageze mu kifaza za kiyo yageze mu izamu ramukenye witwa Deni ba midore bageze kwa musa kwa runanira bagezemo biganire na tiyeri uramukenye witwa Deni sinjye umubwira ni igitego cya tiyeri se sibaze yavanye ba tiyeri wana niyo nyandwa yavanye ba muri centre ari rukwanga arabelimi nabo mbaragenda geramo nuko na DM ari urabitima DM yarakiza ariko DM yagoma kubaza mu runanira donc Kiyovu Sport nifite abakinyi beza ariko irata ni naza n'abakinyi beza irata kwa mutozi Itima ni kintu babwiye mateguje munsibone. Kiyovu mupira usubuje muri box. Wewe turavuga bitatu bitego yarasi Kiyovu urabyibuka. Yarasi bitego. Arumwana numero 9. Numwana muri Yarasi igitego bamuvanye muri The Winners Heroes. Wewe na shaurini. Yavuye muri Heroes muri The Winners. Ikintu umutaza nabonye zo gutura. Bivuze ngo umupira cyo muri box. Wewe itima. Bugesera niyo yari isanzwe icyo nashaka kuvuga niki. SCN watakaje amanota ya Kiyovu. Nuko nurabonaga Kiyovu isanzwe wakinuka kina nayo. Kuri apere habitawezekana. Lazima apere itakufunga. Apere irakomeye. Niyo hatazamo ikindi cyari cyo cyose kazu baroni ijya kubwatsi aperi zatsinda irarusha bugesera aperi irakomeye amanota 5 taragiye nubwo Faruku ngo akoze imyitozo cy'umweru kimwe gusa numukino kinini bitume ngo kinari hanze Faruku ruhinda ku buryo uzana abakinyi badaza division katone yemeye imana arya bench wakuye muri zano katone yemeye imana katone abonye ari wamaze kumenyana na muhinda haru papa gurika yazanye uhubagurika wa mwana muremure mufitemo ninde mu raxe umusimbura babo arahubagurika bahinduye baro gurike serumogo yatumye burana kinari baro arayibuze umuntu bita muti ya batereka mo bawo ya gatatu byoroshye cyane byoroshye cyane uramusanga byoroshye cyane so bugesera rero ubwo itangira nabi cyo kuwa gatandatu nimugoroba shimire cyane bugesera nemera shauri ni mwizamu munyibutsi wasimbuye Didier kabiri kabiri ni wa mwana witwa Rovezo rwamagana kubera icyo utazana Derike sinzu ndi yazanye Derike ngo afite mvune Derike ntabwo akira Derike ni bari muzima kabiri Derike kabiri gatatu kagaba oya uriya mwana ateye ubwo baramurusha cyane cyane gatatu yo ni nzima gatatu ni nzima kazu niwirirwe uwivuna gatatu ya bugesera ngo imyaka iyi ibiri nubona itariki gari mu makipe akomeye uzabimbaze ngo haye ibiri sinza amazina ye sawa ngo haye imyaka ibiri uriya mwana wa bugesera aragurishwa ikigali umutima wa defense ni babiri ni Katone Imana na Brian niba umwe yavuze menye ngo iraterwa aho turi kumwe kazu hagati ni batatu Bertil aringaniye na Sare imbere ya Vincent Adams uyineze umwana wa 17 kuki utazana Bertil uyineze Hosiana hagati ukizamo nande Bertil na Sare baringaniye abakasere babiri nta wundi urusha Sare ntabwo arabakaze ntabwo arabase adakina kugira ngo aza komera adakina Sare nyibutsa mediateri banyu itima itima nyibutsa mediateri banyu unibuke harimo na basha dad mu bibuke na Hosiana oya Hosiana kake bizana oya imbere ya Hosiana ni yaburamo kazu ese Hosiana kwa Hosiana ni yaburamo zana Bertil gatandatu kazungu tarashira Bertil gatandatu Hosiana arashoka na Sefu na Rashid Hosiana uramugeranya nande abakini bakina bizikipe barakomeye kurusha Hosiana wa mushimba haa wundi mu mediateri basi mujera Rafael Hosiana numusimbo rero twavuga aba Pacifique itima na wundi basi mujera Rafael umunyamahanga itima mediane mediane yafite kibazo Pacifique si umuswa muri police Pacifique arakomeye si umuswa keretse baramuka ba mediane yawe ifite kibazo muri mediane abantu je wawurazana bamugisha bonero bazana Hosiana fata abo bantu babiri Bertil na Sare imbere yabo Vincent Adams ku 10 batatu b'imbere cukumu ruhande rumwe ku 11 Sadiki Sule 7 9 rufaru ku ruhinda iyo bugesera nitsindwa nzemera ariko umutoza naza na Mustafa ko kubashakira imyanya serumugwe mugize ubusa harano Mustafa yaye umupira ngo arage imbere serumugwe ari umwaka vuga kabiri bari na Mustafa tujyane kuri murera
dushimira abafana ba Kiyovu bari bitabiriye bari bagerageje ibishoboka kazo par rapport n'ahandi uretse ko menshi batinze bari bagerageje cyangwa ntinze nawo amabisi yabarimo arimo kwagera ariko baragerageje igitego nyandwe yabatsinze eko we ariko bugesera ubwo turavuga Kiyovu wibuka abasimbura ba Kiyovu bane baje muzamira umutyaro haza Bertrand Dukunda match ya kabiri ya Kiyovu niye haza match ya kabiri sinibuka ni Etenseri ni Bugesera ni Espoir niye yero kintu nabonye Bugesera nubo Kiyovu abanyamahanga bo bataraza uramutozeze kwataka.